amane mu rugo aho yabaga niho twabikoreye niho mwabikoreye muri mumaje kubonana nka kangahe rero kugira mu ryamanye tumaze kubonana nk'incurenye nk'incurenye ubwa kane nibwo mwaryamanye cyane ubwa gatanu ubwa kane nibwo twaryamanye ubwa kane nibwo mwaryamanye wizeye ute kukwiye kuryamana nawe ke nk'umuntu ukunda wakundaga cyane mwari mumaranye nk'igihe kingana kimuvugana amezi abiri mwari mumaranye amezi abiri mwaryamanye ashize nk'amezi abiri n'umuntu ukunda nakuntu utamwizera ubukuyemo imyenda ubwo wakuyemo imyenda bigenze gute rero cyaye yigukuyemo okay nayikuyemo Hello guys, nitwa Papa Gikomanga mu Yahudi Official na mwenye Made in Rwanda Miss Ubushinwa Papa Kibwa. Iyi ni Sano Media TV kugeza ibiganiro bigiye bitandukanye. Nitwe twenyine dufite ubushobozi bwo kuba twakura amarido mu kigererayo tukabereka ibintu byiza kandi bigiye bitandukanye. Niyo mpamvu twifashisha abakobwa beza n'abatumirwa bagiye batandukanye kugira ngo tubahereze ibintu byiza kandi biryoshye. Tuba twicari ahantu heza kuri hoteli irereye hano munsi hano kibagabaga munsi rusengero rw'abadive. Ni hoteli nziza ifite ibyumba, ifite ahantu heza waganirira inshuti zawe mukamwakorera inama cyangwa se ukazana inshuti yawe umukunzi mukamwapangira iby'ubukwe ndabizi neza ko mushobora no kuhava mu na TNV ahubwo muhita mujya mu murenge rero ni ahantu heza babakira neza waharuhukira wazana inshuti zawe wanahatemberera kabisa n'ahantu hari amahumbezi haryoshye byatari niho hantu heza naguhitiramo muri ino Kigali haryoshye kabisa so niyo mpamvu manabashyiriyeho nimero zabo kugira ngo mubashe kuza kubavugisha babakire imbere yanyu rero muri kubabona umukobwa mwiza uteye gutya w'ibisuko by'imikara inzobe inoze wagira ngo ntago yitukuje rwose niko bimeze bite ari kuza kuza kwiyegereza mikoro yawe kugira ngo abadukurike baze kuza kukubona baze kuza kukumva cyane bakureba na kumva niko umeze ute turakwakire ku Isano Media TV kufite intege nkeya nuko ikirere gikonje bimeze bite nuko gikonje nuko gikonje ari umukobwa arigeze kubaza ngo kujunja cyangwa se ukonje arambwira ati nabuze umugabo undongora rwose cyangwa nawe uko niba ukonje gutyo byanze kujya mu mucyo yanze guca mu mucyo ntagariyo mpamvu we ntabwo ugendera muri ibyo wowe ugira kuraje niki kigutera kuraje ikintu kinera kuraje yakojeje ikintu kinera kuraje iyo ndi mu kazi nicyo kintu kigutera kuraje nicyo kintu kigutera kuraje yego niki gituma ucika intege ikintu gituma ncika intege mu buzima bwawe kavuga ati kabisa aha ngaho rwose misa ncika intege nabuze amafaranga iyo yabonye se iyo nyabonye ufite vibe niko wagize nk'igikire kigutereza kikavuga ngo reka ngukubite amafaranga afatika wahita ugira kuraje kuko mana cyane pe kigara abakobwa mwabaye mute k'ibintu byabaye ibindi bindi ko mwabigejeje ku rundi rwego byagenze bite ako ujya wibuka ko mu mibonano mpuzabitsina naba mu bintu bita mburugu mutezi sida n'ibindi birwara byandurira mu mibonano mpuzabitsina ariko mwebwe kubera amafaranga muba muri kwiyahura oya ntabwo tuba turi kwiyahura none se udukingirizo tumaze iki ariko agakingirizo karacika wangu niba imana ivuga ngo niwizera umwana w'umuntu ukazakubaho guke wizera agakingirizo kakozwe n'umwana w'umuntu na nyine mva kari agakingirizo nose kuki wizera supanete surwara malariya se nayo wayirayemo wenda rega birakora ariko anegeye umubu winjiramo nyine watinze kuyimanura umva nyine kuba watinze hari n'igihe rero n'agakingirizo kaci kaci gute se ubwo iyo uyu n'umugabo ufite boro ya danje cyangwa se umugore udakomeye nk'urutare da haracika ndakwambi aba bakobwa baba bameze nk'ubuntuzi imanuka urumva ko yaba ari imanuka yaba ari imanuka niko umeze neza ariko meze neza witwa nde rero tuguhaye ikaze ku Isano Media TV burangiye mba nabanje kugucabiranya kugira ngo numve ko umuntu tugiye kuganira afite vibe nitwa Igihozo Denise witwa Igihozo Denise yego
igihozo Denise akabakobwa bikigare shamujya muca niko ufite umwana eh mfite umwana ufite umwana yego ufite imyaka ingahe 3 bihe ufite imyaka 23 23 yego ku myaka 23 ufite umwana cyane umwe cyangwa ni babiri numwe eh urabeshye umubyeyi ufite imyaka ingahe namubyeyi mfite imyaka 21 ah uba ufite imyaka ingahe ibiri twavuganaga se buryo giye uhubwo ufite umwana uri konza oya yuvuga igishukuri yego urabeshye ne mpamvu wangaga kuvuga gore eh niko papa umwana se murabana oya nago tubana sure nago mubana yego kubera iki okay abakobwa byariri wabo byose nubize ndabize ariko ntago ari ngombwa ngo babyariri wabo ntago ari itegeko ryashizweho byabaye sabigenza ute byabaye urabyakira ariko ntago nyine bari ngombwa ngo bibe okay we byagenze gute kugira ngo byariri wanyu ikintu byagenze kari inkuru ndendera nacyo cyo ducira mu mayange twiganire ku byatuza gete byagenze nakoraga mu gacengero Mhm ukora ibiki ukora ibiki nakoraga muri restaurant Mhm niho nahuriye na uri umukobwa ndumukobwa ukoreraga muri restaurant uri umukobwa yego Mhm iherereye mu gacengero ubwo hari ubwo mu gacengero ni ku gisozi eh Mhm niho nahuriye na papa w'umwana wanjye papa w'umwana rero wawe yakoraga iki yari umushoferi wa moto w'imodoka w'igare w'imodoka ubwo yazaga kuharira byagenze gute kugira mubonane gace gace mu mayange twigendera ukuntu twahuye yari yaje kuharira ubwo twamenyanye yari yaje kuharira yego aba kwatsa nimero cyangwa aramurebye aravuga ati ribogare ngiyeho ndakurahiye nuncika imana yo mwijuru impande okay, kuno yansabye nimero zanjye yaniriye amayinite. Eh, yaguteye amayinite. Ari hamagara. Ari hamagara. Namenye ibyari bizi. Araka basore we. Bagira imitswe myinshi. Yego. Mhm. Eh, nuko twahuye mbere. Nyine ubwo bari hamagaye. Ari hamagara haciyemo nk'icyumweru nibwo yaje kumpamagara. Numva umuntu tuvugana simoze sindi no kumwibuka kuko restoririmo abantu benshi. Aranyibwira nsaba kumusura ndamusura ndataha tumenyana igihe nk'amezi abiri turakundana nyuma yaza kunera inda okay nago yigeze anyihakana gusa none se mwaramenyanye uko nguko yarakwibwiye sura mwibuka eh yaranyibwiye ndamwibuka eh ari yashize icyumweru ubwo wibutse eh ese ubwo ntabakira mwagiraga ku buryo cya yaragarutse arongera arahari bitewe wenda n'ukuntu byagenze eh wahise umwibuka nese mwibuka mwa mukomeje kujya muvugana eh turavugana akubwira ikintu yakubwiye ikintu akora ko kajya cyangwa warusanzwe bese yarakimbwiye uravuga ati ngiye umushoferi niwe nifuzaga n'ubundi mu buzima bwanjye cyane rwose pe akobwa n'amamodoka nawe urabaza yego yego banguye mu kongo uko mukajya muvugana tukaje tuvugana yakubwiye katuye he yambwiye katuye Kicukiro ninde wasuye indi bwa mbere niwe wabanje kunsu na mugoga w'ikigari wa ya yabanje kunsura bwa kabiri nanjye njyayo ari nabwo mwaryamanye oya mwaryamanye maje kumusura nka kangaye cyane ngo mwaryamane mu rugaho yabaga niho twabikoreye niho mwabikoreye muri maje kubonana nka kangaye rero kugira mu ryamanye tumaze kubonana nk'incurenye nk'incurenye ubwa kane nibwo mwaryamanye cyane ubwa gatanu ubwa kane nibwo twaryamanye ubwa kane nibwo mwaryamanye wizeye ute ko ukwiye kuryamana nawe ke nk'umuntu ukunda wakundaga cyane mwari mumaranye nk'igihe kingana kimuvugana amezi abiri mwari mumaranye amezi abiri mwaryamanye ashize nk'amezi abiri nk'umuntu ukunda nta kuntu utamwizera ubukuyemo imyenda ubwo wakuyemo imyenda bigenze gute rero cyayayigukuyemo
Ok, nayikuyemo. Niwe wayikuyemo ngo ndongora. Oya. Oya mbwire mbitubwiza uko. Njya yikuriyemo. Mhm. Eh. Atabiguhasa. Nago yigeze amatiriza. Icyo gihe warufite imyaka ingahe? Nari mfite imyaka 21. Kabari nabwo wabyakari naho wabyariye se? Ngo tubwire ko wabyariye ufite imyaka 21. Eh. None se wabyariye oya. Numwe. Okay, mhm, nacyo. Mhm. Mhm. Ubwo ukuramo imyenda. Nibwo uwo munsi nibwo yagutenda cyangwa haciye indi mise. Nibwo yahise yinera. Ni uwo munsi. Eh. Ni mudahusha. Ubwo munega. Nuri se kuki utakoresheje agakingirizo. Cyane warabishakaga. Okay. Eh? Agakingirizo. Mhm. Wafashwe. Eh. Aia, twagereza bikora wigirisa ni. Wafashwe. Ari ibintu ubutibuka. Kandi ukunda umuntu ubunamwizeye. Yego. Ubwo ubukuyemo urambara, nako muraryamana, mwariye nk'uduturunga tunga ugereranyije. Uwo ako kanya. Tubiri. Tubiri. Aka mbere. Naka kabiri. Uhita witahira. Uwamenye ute ko wasamye. Niwe wanyine niwe wari gusugese cyangwa nubundi wari usanzwe warakubaganye. Niyo konyaka yaba. No. Oya nako ngubesha nukuri. Eh ubutuma amagaye umpaye nimero zanga muhamagara yavuga ko ari we gusugiye. Mfa cyane pe. Mhm. Byarakuriye cyangwa wumvaga ari bisanzwe. Nako bijyana cyane. Eh ubishishikarije nabandi. Oya. Eh. Nako nayo bashishikarije. Aha. Yego yego ubukuyemo imyenda. Muraryama na mukoduturu tubiri wahise utaha cyangwa wahise ujya mu kazi? Wahise na. Wahise utaha. Wabwiwe n'iki ko wasamye uraza kwegereza mikoro yawe? Okay, nago bagutenda ngo uhite ubimenya ako kanya hashira igihe ukabimenya. Hashize nk'igihe kingana iki kugira ngo umenye ko bagutenda? Ngiye kugira ngo mbimenye. Hari hashize ukwezi. Hari hashize ukwezi. Yari imaze ukwezi? Aya shizkwezi kumwe. Nyine wabimenye gute uko kwezi kukimara gushira wabwiwe n'iki ko wasamye? Okay, umuntu atwite hari ibimenyetso bimwe na bimwe agira. Ibihe rero wagize wowe? Guciragura, kuruka, kunukirwa. Kunukirwa, okay. Yego. Wajyaga mu mihango nk'ibisanzwe ntari bi? Kwezi kumwe se? Kwezi kumwe na nubundi ubugitegereje. Kabakobwa se bavuga ngo yo maze ngo ngiye ngo iyo ntagiye mu mihango mitamenye ko banteye inda. Okay. Buri wese afite ukuntu apima. Byari hashize ukwezi kumwe. Ariko n'ubundi umuntu atwite ntago ajya mu mihango. Aha. Ukimara kumenya ko nyine watangiye kuruka. Guciragura. Nise iseseme kunukirwa n'ibintu bya hato na hato. Yego. Wahise ujya kwa muganga cyangwa wahise uhamagara papa w'umwaryamanye? Nese muhamagara. Wahise ukeka ko wasamye se cyangwa? Oya. Naguze te ari muri farumasi habamo amatest. Narakaguze ndipima mbona. Harya kagura angahe? Kagura 500. Warakaguze? Warakaguze bigenda bite? Narakaguze ndipima. Nta wundi mukobwa wabiganirijeho cyangwa undi muntu? Oya, nawe. Warakaguze uripima? Bakubwira ukuntu ugakoresha? Usanga warasamye cyane. Wayisumira gute muri ako kanya ukimara kumenya ko wasamye? Ubwo bwaranyishe ndarira nibaza icyo ndibwire mama wanjye ndakibura. Byarambabaje pe. Byarambabaje cyane. Yarakubabaje cyane. Noneho muri ako kanya ukimara kubabara, nyuma yo kubabara wahise utekereza iki? Nahise ntekereza uko wayineye. Nimbimubwira arabyifata mutari bubyemere biragenda ute? Maze rero ukimara kubimubwira? Nkimara kubimubwira. Wamusanze wabo wamubimubwire kuri telefoni wabigenje ute kugira ngo ubimubwire? Naramuhamagaye kuri fone. Kumuhamagara nago yamfashe.
namuhamagaye nk'iminsi itanu ataramfata. Umunsi wa gatandatu namwandikiye message. Kumwandikira message ntabwo yahise abyihakana ngo simbyemeye. Yarahamagaye turahura tubiganiraho. Akubwira iki? Ikintu cya mbere yambwiye yuko nyine kuva mubwiye ko ntwite ni byiza nimba namubesha nuko nyine ikintu cya mbere yanyiyamye ni ugukuramo inda gusa nihanangiriza uti kuva ubimbwiye byarangiye niba atari nabyo nzakujyana ngufungishe. Gumisha mikoro ku muntu utubwire siturerega ni wowe duteze amatwi. Ndatwita aramfasha yaramfashije ntwite. Ntabwo se byibuze wigize umupropoza ati ngiye ndashaka ko tubana sinabyarire wacu. Ibyo byo nayo mugejeje yambwira ko nta gahunda afite yo gushaka umugore. Maze yanyemereye ko ari bumfashe. Kazajya gufasha. Mama wawe rero yabimenye ryari? Yabimenye hashize igihe kingana iki? Yabimenye inda yanjye ifite amezi atandatu ibura amezi atatu ngo ivuke. Nibwo yabimenye? Wari warabimuhishe? Nari narabimuhishe. Wabigenza gute kugira ngo atabimenya n'isesemi no guciragura no kunukirwa? Kubera ukuntu yabimenye umuntu mukuru ari ukuntu akwitegereza. Ako nawe menye utazi kwitegereza indi ikagera mu mezi atandatu ubwo se ntabwo yagaragaraga? Ntabwo nakundaga gusohoka hanze cyane. Sure. Iyo yabimenye yansanze mu cyumba ndi kwambara imyenda nambaye ubusa hejuru. Umuntu utwite n'udafite inda biba bitandukanye. Arambaza ati n'utwite ndamuhakanira. Nutwite ndamuhakanira ntabwo ntwite. Tugende tujye kwa muganga ndemera nawe nanjye anjyana kwa muganga koko nk'aho nabizi. Turagenda dusanga ndatwite byaramubabaje ariko yageze arabyakira. Umusore rero sasa ntabwo yigeze akubwira ngo mbwira umusore wo gutenda cyangwa se ndashaka kumureba? Ibyo yarabimbajije ndamubwira. Uwo musore se bigeze babonana? Ntabwo bigeze babonana, twavuganaga kuri fone. Igihe cyo kubyara rero sasa nicyo nshaka kumenya. Umusore yaremeye muri izo ngorane zo kubyara agafaranga yaguhaga byagenze bite? Yaramfashije no kujya kubyara yaramfashije ariko nyuma yaho byaje guhagarara. Kugufasha kubera iki? Umwana wanjye afite amezi atatu yahise ashaka undi mugore. Uwo mugabo niho byahagarariye. Ubu ngubu rero umwana abaye hate? Mu gushakisha hirya no hino kugira ngo abeho. Ntago ise bajye bavugana? Oya, amuheruka kiri agahinja. Amuheruka kiri agahinja nibwo muheruka? Ni kumubona? Kumubona akivuka. Yaramubonye. Ubu se iyo umuhamagaye? Iyo umuhamagaye aranyitaba akambwira kahuze nyine. Iyo yumvise nanjye kumubwira iby'amafaranga ahita ambwira kahuze. None ubu ngubu rero ubana gute n'umwana no mu rugo? Biba bigoye ariko nta kundi nyine. Ubuse uyu musore ko yanze kugufasha ubu amaherezo bizagenda gute? Ubuse nyuma ntazakubwira ngo ndashaka umwana ngo aze mu rugo? Kuzabitinyuka ese wakima umwana se kubona se? Biragoye buretse mani dukomeye. Biragoye. Isomo wakuye muri ubwo buzima ni irihe wasangiza abantu byibuze kugira ngo n'umwana w'umukobwa uri kukureba guteze amatwi iri kosa atazarigwamo n'umunsi n'uyu n'umwe yizeye ikintu runaka? Isomo nakuyemo kwizera umuntu, kwizera umuntu ukamwimariramo
akubwiye ko akunda rijya bakubesha. Isomo na ikintu nabwira abakobwa nibakizere abahungu kuko umuhungu wese kubwiye ko agukunze naga bagukunze hari n'igihe akubwira ko agukunze ari icyo agushakaho. None wo urakeka ko bakubwiye ko bagukunze ari icyo bagushakaho ari ibyo ngibyo byo kuryamana yaragufashije nubwo yageze aho ngaho akarekeraho kamemu yaragufashije yaramfashije pe ariko yamfashije mu bihe byoroshye ntabwo yamfashije mu bihe bikomeye ubaga kanya n'icyo wamubwira byihuse kintu namubwira nuko yamemukiye kandi akanambabaza yarambabaje cyane yego ubu ngubu rero sasa urumva ashobora kuba afite umugore abayeho mu bundi buzima agakanya n'iki wamubwira noneho wenda twiganira no ku musozo kugira ngo nawe wenda nabona n'iki kiganiro azamenye azigaye cyangwa yishime ku byo yakoze n'ibyo ari gukora cyangwa se n'ibyo yanze gukora ikintu namubwira ya nuko namubabariye nubwo yambabaje namubabariye azongera zari oya mureba ko wapi baramubabariye ubu batuma tereka umwana cyangwa se wenda nawe ukajya kumusura ukamushyira umwana akareba papa we iriga ni wowe mugore mukuru ubu ngubu gute se ndi umugore mukuru kandi afite undi w'isezerano kuba yarasezeranye ari niwe mwabyaranye bwa mbere birakubaza kuba yarashatse undi mugore se mba cyane pe cyane yaguye mu kigero wenda nabona iki kiganiro azitega iki kuri wowe azitega iki wenda nazamuha umwana asabye imbabazi nazimuha ariko ibyo kuvuga ngo kuba yafata umwana ngo aramujyanye wapi ibyo byo nabirimo avuze ko ashaka kubatunga muri babiri nabyo wapi ndagushimiye kuba witabiriye azavuga ngo iki kiganiro ntabwo byari ngombwa mu gikore nakuza uzabigenza ute nta kibazo urakoze cyane